Kanyoko naragutabaje wamugabo naragutabaje jewe wamurizo amabyi yumiye mu kibuno wabanje ukiha ugashaka guha abandi hari inkunga nigeze nkwaka kireka ngufashe nkagushikira ariko Imana izakunshira mu biganza umunsi umwe anytime. Niba ushaka kuvuga ari amagambo yo gutukana cyangwa se amagambo y'urukozasoni kuri we nta gitangaza kirimo, ahubwo iyo aza kuba atasohotse nicyo cyari kuba ari gitangaza, wenda tukaza twumva ari gusaba imbabazi Mutesi cyangwa se wenda amubwira andi magambo meza aryoshye y'uturingushyo, nicyo cyari kuba ari gitangaza. Ariko kuba yamubwiye amagambo nkariya nta gitangaza kirimo, kubera ko nababwiye ko umuntu atanga ibyo afite. Reka mbabwize ukuri mwe mwiyita abakozi b'Imana cyangwa se mwe mwiyita abahanuzi, ndagira ngo mbamenyeshe ko ntimushobora kunywera ku gikombe cy'Imana ngo mugaruke mwongere munywere no ku gikombe cy'abadayimoni ngo bibagwe neza. Kubw'ibyo rero umuntu utekereza ko ahagaze yirinde atagwa. Ubwo ndikubwira abantu ibishaka, ndikubwira aba Pastor Mutesi, ndikubwira aba Pastor Claude n'abandi bagenzi babo, niba mwibwira ko muhagaze mwirinde mutagwa, kubera ko nibihe bikorwa akora. Yego, bigaragaza ko ari umuhanuzi wa nyawe. Yarahanuye, ariko yahanuye iki? Yahanuye ibintu wenda nubwo ari bitarasohoka, ariko abantu benshi tumuzi nk'umuhanuzi. Uwo nguwo umwemera nk'umuhanuzi ari uriya mugore ngo ni Mutesi, ko nawe ubwo bari gusubiranamo bagasubiranamo mu byo bakoze cyangwa se mu byo basangiye cyangwa se mu bihe babanyemo, ukumva neza ko ibintu byabo ntago bifututse cyangwa ntago bifashije. Niyo mpamvu nakubwiye ngo aba bari muri babahanuzi Bibiliya ivuga ko mu minsi y'imperuka hazaba habahanuzi b'ibinyoma, tugomba kubamenya kandi tukabitondera. Abo rero nabo ngabo bani bishaka nabande bose tugomba kwitondera, kuko nabahanuzi b'ibinyoma. Yes, ladies and gentlemen, ndabasuhuje kandi mbaye nikaze mwese mukomeza gukurikira ibiganiro kuri Ahabona TV. Mbahaye ikaze mwe mwamaze gukora subscribe, na niba utarayikora ukaba uri kureba iki kiganiro, reba munsi ino video ukande aho handitse subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro tuzajya tugenda dushyiraho. Nge mugiye kubana muri iki kiganiro Ishoboy Kizo nk'ibisanzwe. Iyi ni Ahabona TV, ndi kumwe na mugenzi wanjye Grace. Ndakwakiriye. Yego. Umeze neza? Meze neza, ndashima Imana. Yego. Amakuru yaramutse, waramutse ute kwanza? Naramutse neza, amakuru ni meza. Yego, duhita tugana no ku ntangiriro. Wumvise noneho amajwi mugenzi wawe yavuze? Oya, biriya nta birenze birimo. Ahubwo nta birenze birimo. Umuhanuzi kuvuga ngo Kanyoko. Ikintu cyari kuba gitangaje keretse ahubwo yaza kubonda yakoresheje amagambo meza. Kuba rero yakoresheje amagambo mabi, none se umuntu katanga ibyo afite. None se ko byatunguye abantu kumva umuhanuzi nkuriya nibishaka umuntu uzwi cyane nk'umuhanuzi. Ese ni ibihe bikorwa akora? Nge ntago nje ahangaha nje nko kumuvugaho cyane kubera ko siwe ntago ari ngombwa, ahubwo ni ibihe bikorwa akora. Yego, bigaragaza ko ari umuhanuzi wa nyawe. Yarahanuye, ariko yahanuye iki? Yahanuye ibintu wenda nubwo ari bitarasohoka, ariko abantu benshi tumuzi nk'umuhanuzi. Uwo nguwo umwemera nk'umuhanuzi ari uriya mugore ngo ni Mutesi, ko nawe ubwo bari gusubiranamo bagasubiranamo mu byo bakoze cyangwa se mu byo basangiye cyangwa se mu bihe babanyemo, ukumva neza ko ibintu byabo ntago bifututse cyangwa ntago bifashije. Niyo mpamvu nakubwiye ngo aba bari muri babahanuzi Bibiliya ivuga ko mu minsi y'imperuka hazaba habahanuzi b'ibinyoma, tugomba kubamenya kandi tukabitondera. Abo rero nabo ngabo bani bishaka nabande bose tugomba kwitondera, kuko nabahanuzi b'ibinyoma. Yego. Ubundi urebye ikintu bari gupfa na Pastor Mutesi, bari gupfa ko umwe yavuze ngo acuruza abantu, undi nawe ati nawe urindaya. Urebye niyo ntambara barimo, ariko ahantu byaturutse ku kuba nibishaka yavuga amagambo nyandagaze nkariya. None se reka nkubaze, nibishaka yavuze amagambo nyandagazi kubera ko wenda Mutesi yamubwiye kuriya, cyangwa ahubwo n'ubusanzwe n'undi arayavuga? Impamvu nuko Mutesi yavuze ngo nibishaka yamuriyemo komisiyo ngo y'umugabo bagombaga kubana uri muri Canada, nibishaka bamuhaye ituru.
none se ubuhanuzi yizeraga kuko yaratangaje Mutesi nawe agira ubucabiranya utamenya ngo ni muntu ki agira ubucabiranya bwinshi ko ubwe yitangarije ati nibishaka mwemera nk'umuhanuzi wa mbere umpanurira ibintu bikabaho none nyuma aje kumvikanisha gute ko ari komisiyo baba bari kumushakaho. Impamvu nyine urumva impamvu nuko nibishaka yatangaje avuga ko ngo hazaza umugabo uvuye muri Canada w'uruhara kandi usa nanjye ibyo warabyumvise. Rero Mutesi yaraje kumunyomoza avuga ati wowe wandiyemo komisiyo uwo mugabo yari yakwishyuye kugira ngo uze umuncomekeho. Urebye nyine intambara y'amagambo niyo ngiyo, ariko icyo twari tugarutseho uyu munsi ni ukumva amagambo uriya mu erega ngereka mbabwiza ukuri mwe mwiyita abakozi b'Imana cyangwa se mwe mwiyita abahanuzi. Ndagira ngo mbamenyeshe ko ntimushobora kunywera ku gikombe cy'Imana ngo mugaruke mwongere munywere no ku gikombe cy'abadayimoni ngo bibagwe neza. Imana ni Imana n'abadayimoni n'abadayimoni, ntimushobora kunywera ku gikombe cy'Imana ngo mugaruke munywere no ku gikombe cy'abadayimoni ngo bibagwe neza. Ubwo ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko njye narabibasobanuriye, niba wumva ko ugiye mu Mana maramaze ujye mu Mana, ibyisu bisige ku ruhande. Niba wumva ko igihe kitaragera ngo ube umuntu w'Imana, banza wigaragure muri ibyo wigaraguramo, deje numara kubihaga uzabone kugaruka gute? Uzabone kugaruka wiyegurira Imana, uyiyegurire bya nyabyo. Naho uko nguko nukuza kudufera, nukuza kutubeshya, kubera ko ibyo mutubwira si byo tubona, tubona ibindi bihabanye. Ni nayo mpamvu rero bigaragaza ko mushobora kuba munywera ku gikombe cy'abadayimoni, kubera ko ibikorwa mutwereka ntago bitwereka ko muri abantu b'Imana, muri abantu b'isi. Ariko mukaba muri abantu b'isi bihisha hehe? Mwihisha mu bikorwa by'Imana, ariko ibyo bikorwa by'Imana mukaba mutabigaragaza. Watubwiye ko nibishaka rimwe na rimwe hari igihe muba muri kumwe nubwo wenda utamwemera nk'umuhanuzi wo muzi nka nibishaka Theogene, ni nako munaziranyeho ndakeka, ariko hamaze gusohoka amakuru avuga ko ashobora kuba afunzwe. Ese nibyo koko arafunzwe? Bosco nawe rero twagufataga nk'umuntu utangaza inkuru za nyazo cyangwa se inkuru zidafite ivumbi. Ntago ari Bosco wabitangaje wenyine, ariko njye niwe nabibonyeho. Ariko nanone sinje kumublaminga, wasanga afite impamvu. Ariko njye icyo nzi neza nibishaka ntagafunze, kubera ko njyewe ubu tuvugana mu gitondo mbyutse mbona statize, sinibaza ukuntu umuntu yapostinga ari muri gereza, ntago bibaho. Yego. Ese ko wumvise ari amagambo yakoresheje, ukeka ko ariyo mpamvu yaba yafunzwe, cyangwa ni bimwe bavuga ngo Pastor Mutesi n'ubundi yigererayo ashobora kuba yamufungishije kubera ko ntago ari amagambo, ntago ari yatuma afungwa, kubera ko ururimi rusohora ibyo rusanzwe rufite, ntago ururimi rwasohora ibintu rudasanzwe rufite. Niba ushaka kuvuga ari amagambo yo gutukana cyangwa se amagambo y'urukozasoni kuri we nta gitangaza kirimo, ahubwo iyo aza kuba atasohotse nicyo cyari kuba ari gitangaza. Wenda tukaza twumva ari gusaba imbabazi Mutesi, cyangwa se wenda amubwira andi magambo meza aryoshye y'uturingushyo, nicyo cyari kuba ari gitangaza. Ariko kuba yamubwiye amagambo nk'ariya nta gitangaza kirimo, kubera ko nababwiye ko umuntu atanga ibyo afite. Buriya nyine ni ibyo afite, ariko ntago aricyo cyaba cyamufungishije, kubera ko ntagafunze arahari. Mbabwiye ko nabonye statize iwe mu gitondo, ahubwo hari ukuntu abantu baba bashaka kuryoshya telefone ntiyayisigira n'umuntu. Hari ukuntu abantu baba bashaka kuryoshya entertainment cyangwa se showbiz, kugira ngo abantu wenda birukanyire iyo barebe batise nibishaka koko yafunzwe, ariko arahari by the way. Ati ariya ni amagambo asanzwe akoresha. Ese nibyo koko nibishaka asanzwe akoresha amagambo nk'ari? Yego nanjye wenda turaziranye turagendana. Njyewe nibishaka njye mbona ari umuntu w'iji. Ni iji nyine, ni umuntu usanzwe nyine uraho nyine uganira nk'abasore cyangwa se uganira gisore. Nta nubwo ngenda ndumva akoresha ibintu bijyanye n'ijambo ry'Imana, keretse wenda yicaye kuri kamera ari guhanura ibyo ahanura ntazi ngo ni ibiki, ariko aganira ibintu bisanzwe. Nibyo umusore nyine, nibyo bya bindi tubwira se ni umurigondi nawe. none atari gonda. Ariko ubundi reka nkubaza, utekereza ko aba bantu babayeho bati? Ubuse nk'ura mugore ukodesha etage y'ibihumbi 600 bya buri kwezi, uriya ngo ni Mutesi,
Pastor Mutesi ego kandi nta kandi kazakora ka ariko danje arateka none se bura guteka ateka mu kwezi kangahe mu bukwe sari nige n'ukwezi gushira adatetse tuzi amezi mu Rwanda akunda kuba mu bukwe cyane hari igihe rero ukwezi kurinda gushira bura nta nikirakabonye cyo guteka nese ntashobora no gutekera anniversaire cyangwa ibyo bintu akonsoma bya buri kwezi ngaha mu minervare ngaha ibiki n'ibiki nyine niwo mugisha baba baragize haza mu bwo buri gonde bakarigonda bakagira amahirwe bakorana amafaranga gusa ndagira ngo mbamenyeshe ko niba muri gonda mukoresheje ijambo ry'Imana ibyo bintu muri gonda bizabaca mu mazuru ntago muzabirya kabiri ijambo ry'Imana ngo kubera ko riravuga ngo kubw'ibyo rero umuntu utekereza ko ahagaze yirinda atagwa umuntu utekereza ko ahagaze kubw'ibyo rero umuntu utekereza ko ahagaze yirinde atagwa ubwo ndi kubwira abantu ibishaka ndi kubwira aba Pastor Mutesi ndi kubwira aba Pastor Claude n'abandi bagenzi babo niba mwibwira ko muhagaze mwirinde mutagwa kubera ko Imana izabamenaho fire iyo mvuze ngo Imana izabamenaho fire ntabwo mbavuze ngo Imana izazibatwike sibyo kubera ko Imana nayo ifite uburyo ihana ariko igahana nanone ishyizemo ubumana bwayo Imana ishobora kubona ko wayirembeje mu bikorwa ukora by'umwanda cyangwa se mu bikorwa ukora byo kubeshya abantu igahita ica izindi nzira cyangwa se igahita ikoresha uburyo ishoboye ikagutamaza ku buryo n'abantu bakwizeraga cyangwa se biringiraga ibikorwa by'umwanda ukora cyangwa ariko bo ntabwo baba bazi ko ari ibikorwa by'umwanda baba bazi ko ari ibikorwa byiza baza kumenya ukuri bakamenya ko uri umurigonda cyangwa se ko uri umubeshyi nzabasobanurira iryo jambo ry'umurigondi noneho Imana ikababurira bakaza kumenya ibyawe byose bakagusezera kandi amafaranga abantu barigonda kubera ko baba nyine ni rino jambo ngo mureke kwiringira ko muhagaze cyangwa se uwiringira ko ahagaze yirinda atagwa baba biringira ko nta cyababuza kubona ayo mafaranga abantu babafashe mu biganza byabo ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko ntago mwabafashe kubera ko uko byagenda kose ukuri hari igihe kigera kukajya ahagaragara iminsi y'umujura ni 40 irabaze ntago igirenga yego ukuri rero kuzajya ahagaragara ibyo mwabonaga cyangwa se ibyo mwahabwaga n'abantu mubeshya Imana cyangwa se mubabeshya ijambo ry'Imana bigire gute mubibure kubera ko namwe bantu rero mwiringira abantu mukagera ku rwego rwo gukabya sinibaza ukuntu umuntu abarigonda cyangwa se umuntu ababeshya mukagera ku rwego rwo kumuha ibyo mutunze byose cyangwa se ibyo mufite byose kandi ibyo abereka atari ko bihagaze cyangwa se atari ko bimeze namwe mwagakwiye gushishoza sibyo ese umupasiteri ushaka inshuro zirenze 5 kandi tuzi ko Bibiliya ivuga ko umugore hagomba gusezera umugore agomba kugira umugabo umwe n'umugabo akagira umugore umwe uwo muntu arakijijwe koko yego kabyibazaho arakijijwe ese uyu mugabo uza guhanura ugahanura ibintu byerekeranye n'ingo kandi nta rugagira ari umudivorce n'abana yarabataye arabihanura ashingiye kuki yego ese koko ni Imana iba yamutumye cyangwa se anywera ku gikombe cy'abadayimoni nk'uko twabivuze kare ngenda bitekerezaho kabiri byibazaho nkumva ko ibyo bintu bidafututse cyangwa se bidafashije kuko siniyumvisha ukuntu babakinga ibikarito mu maso afazari bazajya baza bakanababwira bati wenda dukeneye ubufasha mu buduhereze ariko badakoresheje kubeshyera Imana kuko iyo wumvira nkuru ya nibishaka ukuntu yabwiye Mutesi ngo umugabo w'uruhara niki wumva ko nyine ni ibintu yatekereje Imana yazika kubwira ngo ku ruhande azaba afite umusatsi no ku rundi ruhande hagati nta musatsi afite akiyo Imana mwaje muri kwibeshyira ko ngo arasa nawe none ukongera ngo turasa ahubwo se byibura igenda ukiyogoshesha hano hagati ukamaramo umusatsi ukaza kugira urwo ruhara wari wabonye kubera ko uwo mugabo musa ahubwo ukaza kwishakira Mutesi ko aribyo byari kugaragara neza kandi ndagira ngo mbamenyeshe ko muramutse mukoresheje ukuri cyangwa se mugakoresha
ukuri gukwiriye cyangwa se mukabaho muva mu binyoma mukareka kwijandika mu binyoma, ndagira ngo mbamenyeshe ko byababera byiza kuruta ubu ngubu. none Grace niba ishaka nimba yamaze kumvikana muri buriya buryo, ubwo bivuze ko n'umwuga we wamaze gusiga gusigwa icyasha, buriya abantu yarigondaga cyangwa abantu bamwizeraga, ubwo nkoresheje mu buryo bwo kurigonda kugira ngo nanjye sintekereza ko umuhanuzi wa nyawe yakoresha amagambo nk'ariya atari umurigondi cyangwa se umushumba, cyane ko buriya ubundi tuzi neza ko urumva, tuzi neza ko nka bano bavuzi ba kinyarwanda bahozeho, tuzi neza ko iyo umuntu ari umuvuzi wa nyawe, impano yayihawe n'Imana, iyo ari kuvura ntago yaka ikiguzi, ahubwo barakuvura kubera ko ibyo biti yagiye kubisoroma mu gihuru ntabyo yaguze, ibyo biti byatewe n'Imana, sibyo byamejejwe n'Imana, wenda wagashyiraho n'ubuhanga Imana yamuhaye cyangwa se n'ukuntu Imana yamweretse ukuntu azajya abigenza, kuko abantu tugira ubuhanga butandukanye, akakuvura yarangiza akakubwira ati genda nukira uzaza kugira gute, uzaza kunshimira. None aba bahanuzi cyangwa se aba banyabinyoma kubera iki baza bakavuga bati niba naguhanuriye tanga ituro, kandi iryo turo ukanaritanga ibyo wampanuriye nge ntarabibona, kubera iki nge ntanga ikiguzi mbere y'uko nkira, kuko wagakwiriye kumpanurira ibintu deja nyuma namara kubibona nkabona ko uri umuhanuzi wemewe, nkabona kuzaguhereza ituro. None ni gute nguhereza ituro n'ibyo wita ngo waramanuriye nkaba ntarabibona? Uko nguko ni ubusambo, ni ukubiba, kubera ko yabaga azi neza ko ibyo azaguhanurira bizabaho, yagakwiye gutegereza ibyo bintu azaguhanurira bikabaho, akabona kukwaka ituro. Ariko kubera ko azi neza ko ibyo yakubwiye ari ukubeshya, nawe ugiye kugenda ukizerera muri ibyo bibeshyo, ituro ari kwaka mbere y'igihe ibyo yakubwiye bitarabaho, akaba azi neza ko ntabwo bizigera bibaho. Baravuga ngo amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri, nyine niko nabo baba babishaka, niko baba banabyifuza. none ubwo ikibazo ni umuhanuzi cyangwa ikibazo ni uwamugana? Bose. Ikibazo ni bose, kubera ko ari uwo nguwo ubeshya agashaka kwigabiza ibya mugenzi we, cyangwa se agashaka indamu mu buryo bwo kubeshya, ni umubeshyi nyine. Ibyo ngibyo baranabihanira kuko bigize icyaha, kwihesha ikintu cya mugenzi wawe. Nanone ubeshywa nawe mufata nk'inzanga cyangwa se injiji, kubera ko sinibaza ukuntu umuntu mukuru adashyira mu bushishozi. Njyewe ukimanurira ndabanza nkarindira nkareba ko ibyo bintu bizabaho koko. Umva nta n'igiceri cy'ijana cyanjye naguha kikize nkucikize. Tugana ku musozo, tugana ku musozo, ubundi birakwiriye ko Imana yagutumye ukajya gucuruza ibyo yagutumye, cyangwa nk'uko uba waherewe ubuntu nawe ugomba gutangira ubundi. Kandi agira ngo bamenyeshe ko aba bantu bita abahanuzi, iyo amaze kukubwira ikintu arakubwira ngo tanga ituro. Rero twarabavumbuye. Tugana ku musozo, n'ubusanzwe nibishaka yego ntumwemera nk'umuhanuzi, ntago mwemera habe na gato. Ariko se noneho nyuma yo kumva kiriya kiganiro yakoze cyangwa ari amagambo yavuze, uragira inama ki ku bamwizera? Ubwo se ntibabyumvishije nyine? Uwo muhanuzi bizeraga ntibamwumvishije ari gutukana za kanyoko za kake? Imagine kweri. None ni n'umuntu w'umugabo ufite abana bangahe ukuze, ariko agatukana ibyo bitutsi bimeze gutyo. Ubwo se hari abatabiyeretse? Ubundi nyine ni nk'uko kose nakubwira ngo Imana ibahishura, buriya Imana yamuhishuye, kandi ibyo mubona ni bike biracyaza, muzabona n'ibirenze biriya. Bigayitse nka biriya ahubwo bibirenze. Niyo mpamvu rero bidakwiriye. Iminsi y'igisambo ni 40 izajya ibagereraho kugenda ubivuga. Uhasanga urugendo rwa nibishaka rwo kwitwa umuhanuzi rurangiriye aha ku ijambo ry'iminota itageze no kuri 2 avuze. Ubwo nyine abakomeza kumwizera nk'umuhanuzi, ubwo niyo mahitamo yabo. Urugendo rwiza, gusa namwe Imana yabahaye ubushishozi ngo mujye mushishoza, ntago muri impinja cyangwa se ntimuri abana, muba mugomba kumekinga sho mukamenya ngo ese uyu muntu ibintu yavuze koko ari seriye, yego ntago abeshya. Namwe mugashishoza, kuko Bibiliya ivuga ngo yego yanyigiba yego naho yanyigiba hoya, sibyo?
ujye ubanza niba ugiye kwemerera umuntu ikintu runaka jya ubanza umenye ngo si binambwiye koko ni ukuri ese undi warindira ibyo binakubwiye bikabanza bikanaba ni ukubera icyo ukomeza kumva ko niba ari umuhanuzi w'Imana ese undi wo kuki utaba umuhanuzi w'Imana ese ubundi iyo Imana ijya kubimucishaho ikamugutumaho wowe kuki itaza ngo ibikwibwirire njye sinumva Imana ubushuti ifitanye n'ibishaka ku buryo ituma nibishaka ngo ugende ubwire Grace ibintu ibi nibi njyewe Grace yiremeye ikangira Grace itaje ngo ibinyibwirire kandi mpura nayo mu isengesho rya buri munsi iyo mpana ntago ibaho biratandukanye nyine bavuga ngo umwana w'Imana bakavuga n'umukozi w'Imana ushobora kuba uri umwana wayo ariko utari umukozi wayo ni ibintu bibiri bitandukanye bariya rero hari igihe baba barahiswemo kwitwa abakozi b'Imana ibikorwa byabo bikaba ari iby'umwanda ari abakozi aho niho biza kugorerwa rero niho biza kuducangira dusoza ikiganiro ngiye tugeze ku bahanuzi mba numva mvangiwe cyane ntabwo mbikunda kubera ko baramvanga iteka ryose